Nta kibazo, abana n'ubumuga na Ubwo ni njye bumuga. Abakiriya bameze nkawe sinjya nkorana. Ese nayo yonyine ariko utu dukweto nateye. Jya gushaka iziba mu Sahara. Ageze Bugande ni Burundi agerayo, yahereye Tanzania ni Kongo yagezeyo. Munsi nabuze abakiriya rwose. Umunsi wajya kugura agakwetora ko mbona iyanjye nsaziyeho. Muraho. Muraho. Mukomere. Inkweto uri kugurisha angahe se? Gusa harimo utunkwirara. Urarebamo twiza, utwushima, utwujyana. Twaje twari tugiye gusaza. Njye nambara 32. Izo ni 18. Napfu. Zirankwira se? Ni igiciro ariko. 18,000 se? Ubu se nawe ntayatunze. Iyi ni ikibanza uri kugurisha cyangwa ni amasambu? None se mu bikuzanye harimo kubaza ibibanza hano, ntabwo ari mu iguriro ry'ibibanza. Ibi ni ibiki ucuruza? Ntabwo ari inkweto se? Ndaguha 1500. 1500. Niyo wari usanye. Ntabwo hari muri Alfred. Amake nangahe? Amake nangahe? Uretse ndakubwira. Ugiye? Mbe ngiye. Tuzagura ubutaha. Ubwo uransuzuguye kuko mbana n'ubumuga se. Tuzagura ubutaha. Reka nigendere, jyana ndagura ahandi. Niwe ucuruza wenyine se. Tuzagura ubundi. Niho abakiriya b'ibimuga ndabakiramwo ukagira Imana. Ngiye kugura agakweto. Uragura izihe? Aka gakweto nyine kankwira. Kwira sizo ziragukwira, wambara kangahe? Ati bakakaka, mperuka nambara 3-3. Wambara kangahe? So bakakankwira. Nzi ko kankwira wi. Buse izo ziragukwiriye neza? Gahagaze angahe se? Izo ni 18 ukahita usubiza aho. Koko Rwanda. 18? 18. Izi nkweto se zicukurwamo zahabu yantunga imyaka yose nsigaje. Urashaka izicukurwamo zahabu se nkurangira aho ziba? Nese ko nje kugura inkweto nje kugura zahabu. Nuko rero hano nta zahabu ducuruza, ducuruza inkweto. Abakiriya bameze nkawe sinjya nkorana nawe. Ese nayo yonyine ariko utu dukweto nateye. Jya gushaka iziba mu Sahara. Ubwo ubwanze ko nzihorere ntabwo ngura nawe. Nyine reka nigendere yewe. Zihorere si tugura. Ntabwo araharire maguze. Ngaho ye. Abakiriya nabonye b'ibimuga ab'ibishoriti. Uraho neza. Muriho. Bimeze bite? Tumeze neza rwose. Ndabona ucuruza udukweto twiza rwose. Utu dukweto twiza rebamo rwose. Ariko unyemerere ntumbere nk'ingegera zivuye hano. Zikoze ibiki ubu? Ingegera zivuye aha ndazibwira ngo inkweto ni 18 ngo nta zahabu irimo, ngo inkweto ni 18 ngo yaba aya ari makeya. Niyo udufaranga duke barega we ndabona usobanutse. Byanze bikunze wowe urasigura rwose. Ese kano gakweto ko kari konyine bimeze bite? Izi rero ni iz'ababana n'ubumuga. Ubu mbona narakifashishije bamwe bagira impanuka agasigarana akaguru kamwe araza akayigura ntiyayica. Harya umudamu wawe ntabana n'ubumugara? Ntiyabana n'ubumuga se? Enda ngaho ahubwo kagura ayo kuramba. Nzakubwira ningaruka. Oya nimba abana n'ubumuga ntuyisige ndayiguhera make. Oya nzakubwira ningaruka reka ahubwo ndeba kanzanye. Aho kuri se wateguye nta kibazo. None se umeze nkaho uri gukora. Ni twiza kabisa ahubwo kano kagura angahe? Akahe? Kano? Aka. Abakuru. Dore uyu ngiyi rero ikoze mu ruhu rw'imparage. Iyi ngiyi ureba uru ruhu ni urw'imparage urureba. Kabisa ndayibonera komeye. Ikihagaze amafaranga menshi ni 95,000. Sinumva ari duke se? Ndaguha 90. Nuko rwose we nabibonye uri bugure. 90 niyo mpa. 5 wabishyizeho. 90 sha. 5 wabishyizeho. Nta kibazo 90 yazo. 90. None kiramo neza urebe ko zigukwira wowe. Reka mba nigere ndeba reka ngengerana n'amasogisi. N'udusogisi wowe nakubonye. Ntabwo mba ya mashashi mukoresha ari igihe bitagukwira ugasanga niyo mpamvu ugiye nijyanira amasogisi. Wowe uri umusirimu. Rero za Kadashi. Zo ku rwego rwo hejuru. Ni nziza cyane, nzanza nkugurire. Wagurira madamu wawe. Nzanza nkugurire. Ubwo abana n'ubumuga kabisa, inkweto mugira inkweto nziza. Madamu wawe w'ikimuga. Yo. Oya, ariko ni ikimuga, ibyo bintu ntabwo bikibaho. Ni aba bana b'umubuga, ntabwo ari ikimuga. Abana n'ubumuga nari nibagiwe. Ntabwo ndakubwira ko mufite, watangiye kunkingira kare. Wabimbwiye ariko ko ufite umudamu w'ikimuga. Wiki ubana, ariko ntabwo mubwiye ko mufite. Abana n'ubumuga. Ubwo ni njyewe kimuga babana cyangwa? Oya, wowe ubana n'uriya w'ubumuga w'ikimuga. Oya, kandi ibyo bitemewe. Nta kibazo, abana n'ubumuga. Ubwo ni njyewe bumuga. Biri kuncaho rega, imibare iba yaducanze yo mu rucuruzo rwacu. Iyo si telefone bari kuguhamagara? Barimo barampamagara. Yaviburaga sinari numva. Yego mushuti wa. Zimeze na neza. Ruguru iyo ngiye kuri basemura. Reka mpfundure imishumi. Abo wumva ni abakiriya baba baje. Reka njye kubikuza hano kuri mobile money. Yego nta kibazo. Reka mba nzisize hano ndaje. Yego. Ndaje ngiye kubikuza. Sawa. Urabona se Kabuga ngaranjishisha yanjye gira yari iri kwigera inkweto zanjye ikaba izitwaye. Ubu ndamenya mpigira hehe we, ndamenya mpigira he. Yewe mukiriya anyuze hehe, ntawe mumboneye, arazitwaye we, anshubije ku mazi nyagucika amano yose agasigara ari ikijinji ikirenge. Yewe data we, itu aragacika amaguru atazambaye.